Ya nuko tugatangira bimeze bite nakubwiye ngo muri ukumvisha ari nkore neza bandebereho jumenye ko agiye gushya kaboy imundarasamye ya nuko dutangiye filme yacu bimeze bite rero ni True Art Entertainment bikazanye ndetse na Rock Entertainment ku bufatanye bimeze bite ya sibyo nuko dutangiye hey hano nuko agiye kugurumana ariko ndashaka kubereka izina rya filme ubundi mujya muvuga ngo ndakabya T-Series Music niho bakazanye hano hantu hazashya ryari ubonye ariko abantu bo barashiye amafaranga yabo ngo bamamarize muri izi filimi dore ukuntu baca mu masegonda biruka abo bantu bamenye mama miliyoni ariko dore ukuntu baca mu biruka mugiye nkubwira ati nawe zana amafaranga unyuza ahantu hanyuze ibindi bigo bikomeye wewe unatindemo kazuyaza ahantu ho kwamamarizaho ubwenge ubuhasigaye ni hano ku bantu bareba kuri ariko hey, bimeze bite nuko dutangiye dutangire hakuriro ku mazi bimeze bite nkuko nibasezeranije byibura duhinde duce mu cyumweru ni tubiri nuko dutangiye filime yacu dutangiri hano ni ku mwaro barakwereka ruwasaga katururi iyi filime ni ya Nishikanti mugabo asaha ya mu gitondo mu mvura n'iki n'iki mu gasoko bimeze bitu mugabo za hano ajano kureba amafi iyi fi kano ni gato aragenda kanda kanda bya bintu nyine we nkorere ku mafaro kuri buyagoye amafaro cyameze neza nimba ushaka amafi meza arenze yari hano ujye kuyirobera ujye kuyirobera hari abacuruzi bafite umushiha badafite agaserivisi keza ibyo arabireka azan uramubona ariko avuye guhaha utuntu tw'udufi n'iki utwenyanja umugabo yaje hano amazina ye kuri amwita John Abraham kugera n'uyu yabonye indabyo ziri hakuri no umugabo asa nk'utishimye uko yakarebye indabyo ziri hano utangiye gusa nk'uwibuka yarebye indabyo hano katururi atangira gusa nk'uwibuka cyangwa se atekereza ku mukobwa kimwe muri ibyo uraza kurwara ubugiripe wanava mu mvura ni umukobwa yatangiye kwibuka icyo gihe ari kumwe n'umukobwa soka yo wagasambo we kumbe n'akana n'akana gato umwana muto katururi umva ngiye ariko ntabwo nibye ni ukuri ndarahira ntabwo nigeze niba n'agashashi k'amata nushaka uzi unansake kano kana menya ari akajura ngo nimba ni ukuri cyangwa ko nibyo ngwino unsake uyu mwana menya asanzwe yiba hari akana gatangira kariyeri kakiri gato ayusha ryo uramuzi twahuriye ku ishuri kare ku bw'impanuka none batangiye kuvuga ku bahungu ngewe ibihungu by'abagoryi ntarugo mbikunda abahungu simbakunda barambangamira kandi baragakingira nawe insakuriza wa ruzingo uri umwana mubi nakana mugabo urwara akayana rukingira nyakana bwavumba we urebe ikigabo cyicara hano afite akaduka kagura ibintu byakoreshejwe umwana aje guteza akayipadi ke ngaho mpa amafaranga ubona ubugura ibintu byawe ukaziyo bakabigurisha bagakubita amafaranga yawe magana atanu umwana yari magana abiri mirongo itanu nashyizemo n'indirimbo nazo urazishyura muri iyo ayipadi izihe ndirimbo nashyizemo indirimbo za papa cyangwa none zo ntabwo uzinyishyuriye aka kana ni akarara nimba k'ibi bintu kakaza kubigurisha kuri uyu musore ngo do ujya kure ye umva buritse buritse agakubita si tubike mu bibazo twari dufitanye kabona ifi niwe uyigateze nkunda ifi we harahi noneho nkuvumbye kano kana karya no mu bukwe kameze nka kaboyi bidatinze kaje kurya mu bukwe bino si icyo ari cyo kana karamwereka n'agakufi yatangiye kwibuka wa mukobwa yibukaga bakundana cyangwa se bakundanaga ntabwo turi kumubona bamubwira ku gakufa kariko
atakunda kazi ni iki Ayo mafaranga ngo yarayakoresha iki Ndagura tura tuntu bashira ku nzara Umutsi umwe nanjye nzagira agasorode kwa firiga kuri nzara Za manikire na pedikire Abakobwa twigana bajye baza Nawe gusigira inzara se n'abahungu muri iminsi basigaye basiga inzara Ba Jun Dura instero Ese uri bandi Turi kentusa fi turi bandi Abantu benshi bajye bavuga ngo wakoze ibyaha Waje kwihisha hano Mama wanjye nawe ajyana ambwira ati njye nkwirinda ajya mburira Nawe se wiwe Ubonekereza hiki Njye ntabwo mbyizera Nawe Iwo ni mama wanjye ushe ni agaturanye Ubwire mama ko ndi hano nari marira ifi naje kurya mu bukwe mama amenye ko ndi hano Mama w'umwana avaye turi nguyu Nami hamba Bogari umukobwa wanjye nawe mari hano Numvishwe ijwi rye Iyo unywa ibimugi niko bigenda uyu mugore menya nkuru mugi Umugi byinshi Ntabwo ukingura Uye gira gutya Mama nabona amasahani abiri arabona ka kana kaje kurya mu bukwe Kandi akana karashaka kubanza kwirira Nawe misohokayo ndabizi uri hano waje kurya mu bukwe Akana kagira gutya Bagahereza isahani kwaje Nakarara nako nakajura Umwana wawe ari hehe Urabona nari kurya Urabona atari isahani imwe Umwana yaba yansuye nkarya ndee Ewe mbabarire ko kuri wenyine ubwo uri kurya wenyine ntago warya umwana kureba Uyu nawe yaje kugurisha kamera ni mama w'umwana uyu musore uzana ibintu bishaje akabigura cya byakoreshejwe nawe akabigurisha n'ibishyashya babifite barakwereka mama w'umwana yamaze kugurisha ibintu ajya kunywa ibiyobyabwenge ni ukwitera ibiyobyabwenge akajya akikaragado akana kakababara kaba kumva amajwi ya mama wako niki niki gusa kana nako nakajura ibaze mama niba ndirya ibiyobyabwenge umwana yatangiye kwiba ku myaka ye mike uwo mwana arifuza kuzanarenga nyina mu mwuga katurori I promise. Mama ke friend jaise chale jayenge, main chali jaungi. Ndagusezeranye inshuti za mama nizigenda nibwo nsubira mu rugo. Kya bolte? Uzi ukuntu abantu bakwita, bose bakwita bogari. Ndi kumwe kya kada? Je uzi izina ba mimba? Niba tati. Nta nubwo nkunda kurivuga izina ba mbyinirira. Ni izina baba kwita nyine ngakuriya mu nyita ngo nkore neza bandebere. Je banyita puberi, ibaza kana. Nurenda Abantu bose bajya bavuga Mama wanjye akimara kumenya ko anwite Yakubise kari agapuberi umugeri nyine arababara Kwa kundi nyine uba warakaye uvuga ati ndatwite Mama yahise akubita puberi umugeri Uyu mwana avutse rero bahita bamwita puberi Niko akazina bamuhimba Ni Dusty Bean, ni Kalisa Yiko Bean Umugabo yarababaye kumva ko kano kana Mama wako ni imeze nk'indaya Ibiyobyabwenge byinshi Akana Mama wako akigatwita Ngo yakubise puberi umugira akana bukitwa Recycle Bean Ndasuza Recycle Bean zose Mikoroje na isa byumva Hako nino Katururi Umugabo yaraye mu ntebe akana agashyira mu cyumba Do Yaraye nabi kureba kumba kana ka cishene hano kazi kamwandikiye cheniye ati nago nari mfite akantu ndi bugushire ku nzara keza karenze ariko ahote mu gute lagera nizere ko karuri buze kugakunda mbe kureba dora ko yakumusigiye ku nzara uyu mwana yibuke ngakunda gusiga inzara ibyo byarabaye kururi umugabo avayo mu gitondo mu gasuti k'umugabo ntajya apfa guseka Mugabo ntacyo guseka abona hano gihari gisekeje Hano yageze gutya akoreye kaka iPad yaguze n'umwana ugende yumvira utuziki n'umugabo utagira amagambo menshi utavuga Ubona ubona ubasha kubyuka wisekera bukira wasetsemo rimwe jyumenye ko uri umunyamahirwe Hari abantu bahora babyifuza bamaze nk'ukwiza ataraseka Nta kintu na kimwe gisekeje abona Naho wiho Sasa ukari hano yatangiye kwibuka umukobwa Wa mukobwa yajyaga amubwira ati tugiye muri Seychelles mu birwa
Azaga muri twatumuduka tumeze nk'utwangiwe n'umukobwa bakundana n'iki n'iki. Icyo gihe ibyishimo byari bihari. Gusa uyu mugabo kuri munsi wa none ntago yishimye. Ese byagenze bite? Nakomeza kwibuka umukobwa. Mugabo agira gutya kazani irusororo. Gahekenya. Gahekenya umugabo yarababaye. Katururi. Abashe kwibuka umugore we yakundaga wapfuye. Ndetse n'umukobwa we wapfuye. Umugore we yapfanye n'umukobwa. Kumbe wa mugore yibuka yapfanye n'umwana. Turaho babashyinguye. Wakanerekera kwigira nkaho urengana kakana kakajura bagafashe. Mama we na telefone agira. Subiza bagahamagariye polisi kano kana yuke nakajura. Badana binginze uyu mugabo vuba yasanga kana polisi bayigahururije. Ese nibiciyo muri kwahantu hose ari imyanda imeze uyu mwana windeba gutyo waruzinguye. Ni gutyo ababyeyi bawe bakugishe kwitwara. Enda kubwiye ngo ibe igikapu marete y'undi mwana. Ntago nayibye. Igikapu cye cy'ishuri ahubwo gisa nk'icyanjye nari nayo byikano kana nakajura. Ngo marete y'uriya mwana twigana isa nk'iyanjye nayibeshyo. Arabeshya. We ntago wigana na marete imeze nk'iyanjye. Mama ari mu rugo. Kano kana kari kibye bagafashe polisi yagahururije. Nta bantu se mufitanye isano. Ufite so nta papa ugira. Nta kana uyara kareba. Kumba kana karamubonye. Papa wanjye dore nguriye. Uriya niwe papa wawe yiye. Uriya niwe papa. Kano kana nakajura. Uyagira isoni ntago byari bisambo. Reka ndakwiyamye warwana ubage wifashe. Aramwihakanye. Nari nzi ko ari we muvandimwe nsigaranye aranyihakanye. Yaramwihakanye co iyo sigarana mugabo yahise azana icyana yagitaye mu manso dore icyana ngiki gusambe warakaye kamurakari sinakubujije kwiba se kahita kivumbura kwiba ni ibintu bikari mu maraso katorori Actually, it's not JPEG. Carry on, not carry on. Issue. I'm not a review. I'm not sure. But one may get the carte. I'm not take a Kuramakosa. Sigte. I don't know the Vigil Kumakosa Bakosi. By that, I've said you. I'm not about you to a Jesuit. In Chingano Sachana Gozibaziranji, Chingano Sugu Tail in the Gumana Fuke. I have seen. Uramana, it take a moon away in me. Usqua, never do. Uramana Chenimun, me, Toma fix you. They say back in the Chiramana Chumajira. Mubereye nka papa umwite hazamera neza umusaza akana kivumbuye umupampe yarinze ko nsigaranye polisi mfatanye ihakanisha umuntu ntabonye ku rupfu rw'umubyeyi sinzamubone ku rw'ihene yanjye nibaha abana bakize twahuriye mu bibazo ukanyihakana se fake friend we no stress eh Subiza na ya iPad yanjye vuba imwe nakugurishije kare eh muntu azajya abazanira iboro muna mwihakane subiza boro yanjye ibogari kamwita bogari nta amafaranga mfite yo kukusubiza none aha ariko akira kano n'umwana kano kagufasha kakakurinda ikibi mu gihe cyose kano kano muzajya muri kumwe nta muntu uzigera kubabaza nakana ahita agacaho tubyarana bariko wanyihakanye imbere ya polisi igiye kumfunga yamwihakanye kandi kari kumaza turaniwe papa kana kaje hano bogari we niko kamwita ese uterwa isoni no kwemera kunzi abantu bose bajya bigira nk'aho batanzi urabizi iyo usa nabi uri umuntu nyine utameze neza muri sosiyete abantu barakwihakana tuwo muntu ntago muzi none sarafati ntago muzi wapi nanjye mubona gutyo mba mbona atanuzuye no ku ishuri mama yarambwiye ngo nindamukanyo bye nk'inzira inkura ku ishuri cyangwa yibagirwa nimero ze cyangwa aderese nkabyibagirwa usinzirirwa ingaruka mu rugo n'ubundi sinkenewe mama wanjye yasinze cyane abambwira ngo nge nawe twakabaye twarapfuye nibyo byari kuba byiza mama wanjye ndamwanga pe aranabyibushye kubera akajya nankubita mama wanjye ariko weho bogari wumve ariko weho ni weho mubi cyane kurusha na mama ariko weho ntago nakwanga mwana yanga mama we kuko weho ndamutse nkwanze ubwo nta kintu kiri muri iyi sinazigera nsigara nacyo gukunda
Niyo mpamvu ye ntakwanga. Weho sinshobora kukwanga, nicyo kimbabaza. Kuba nashobora kukwanga ariko kabunyihakana ukereka abantu ko tutaziranye. Ati mama wenda byemera ndamwanga umugabo yarababaye. Kana kamubwiye amagambo akomeye. Ati abantu bose ndabangana mama wanjye. Atari kuweho nkwanze ubwo nta kintu nabatsigaranye cyo gukunda muri iyi si. Nakana gato. Yageze mu rugasanga mama we zamwumiyeho. Zamwumiyeho. Mama we buke ni satunda. Agahura mu bura mu bibazo. Bari kumutwikisha cha hair dryer. Bya bindi mushyira mu misatsi bikayumisha. Bya sesh ibiki? Gato. Hey. Turabarara. Turabarara. Bakise mu rugo. Hey. Bimeze bite. Izina ry'iyi filime ninza kuri bereka murahita mwikanga bumenye ko nari na mugenzi wanyu. Mukuri bari kumutwika. Kiracumisha imisatsi y'abakobwa cyangwa abagore. Kana bagafunga amaso. Mukuri bari kumutwika. Ni mama w'uyu mwana. Umwana yitwa Naomi. Bimeze bite. Ibyo birabaye. Umugabo kugera kuri no yasanze ingufuri y'urugi rwe yapfuye. Hey, ahita avayo igitaraganya. Bimeze bite. Arakurikira. Hey, katurore. Umugabo arakurikira. Arakurikira. Byifashe bite. Nuko tugatangi kurikira abagabo. Akana baragashimuse. Kakana baragatwaye. Mama w'uyu mwana ni umunyabibazo. Anywa ibiyobyabwenge ntiwamenya icyo ari gupfa n'aba barara bamutwaye. N'umwana we. Bimeze bite. Yarakurikiye. Bogari. Akana kamwita Bogari. Uyu mugabo ntago bazi izina rye ntajya avuga. N'abaturanyi ngo bavuga ngo uriya mugabo yakoze ibyaha aza kwihisha hano. Nta muntu ajya avugisha. Hey! Yarakurikiye akana baragatwaye. Kandi akana kari kamaze kumubwira ati weho sinshobora kukwanga. Bagusubiza inyuma ukwezi kumwe mbere y'uko biriya byose biba. Byagenze bite? Bagusubije inyuma h'ukwezi. Byagenze. Byagenze bite rero? Barakwereka mbere y'uko uriya mwana mushima utabadusubije inyuma. Hari icyo wabonye? Nabonye imyambaro yo ntakirenzeho. Urashaka iki? Kubera ibiyobyabwenge na bya byaha by'amabandi n'aha. Urabizi nyine abakerarugendo ntibajya bava muri uyu mujyi wa Goa. Iyo visa zabashiriyeho Goa ni umujyi w'ubukerarugendo. Uhinda ukurura abakerarugendo cyane harashya. Goa ma drugs ka matlab hai mantu. Iyo tuvuze business ibiyobyabwenge muri Goa tuba tuvuze mantu. N'uyu mugabo ucuruza ibiyobyabwenge uramubona ariko. Hey! Hari umuntu nyine uri muri business ukabona kaba yanarwazora n'ibyishimo. Ibintu usa n'ibiyobyabwenge n'ibindi byose byerekeranye n'intwaro. Uyu bamwita football ni umupampe we. Niwe cyegera cye. Mantu ka main business yahise amalta. Yubahiriza amategeko yose ahawe na mantu adatekereje kabiri. Rugendo muri Goa baba hari ni umujyi ukurura abakerarugendo. Urundi babonye hano. Edwin. Hamlo janda. Iyi sura nayo murayizi. Uyu niwe ukwirakwizura umujyi hirya no hino agenda rujyana rukurana rujyana ahandi. Ariko azi ibyo akora neza. Bane ni ba Pereira n'abavandimwe ni babiri. Ba Pereira. Luke na Kevin. Luke na Kevin. Bafite bahuriye na mantu. Bahura kenshi. Kuri business ntoya. Katuri. Ye Adila. Ura ni Andi, Andile. Ni bodyguard wabo munye Thailand, arakubita koko. Niwe ubakorera akazi ko kuba yakora ubugizi bwa nabi, kandi nta kimenyetso asiga inyuma. Katuri. Uyu mugabo Jayarani baramufunze amuziza ngo kuba. Wenda bari abavandimwe bakorana kuba. Bakuramo abantu nk'impyiko cyangwa ingingo z'indani mu mubiri w'abantu bakazigurisha. Buriya hari umuntu uri kwa muganga yabuze umuntu urupyiko, yabuze umwijima. Hari abantu rero bagushimuta bakakwica umwijima bakawugurisha uwo muntu. Abakerarugendo benshi viza zibarangiriraho bashaka kongera iminsi n'aha, bikarangira bakoreshejwe bagashukwa ndetse bakagurisha ibintu byabo inaha. Iyo bigenze gutyo batangira kuba bakoresha abakerarugendo nk'abatwara ibiyobyabwenge kugira ngo barebe ko babona viza. Ibakura hano bayihaye nabo bagizi ba nabi barazibahimbira. Barabarara kandi bakoresha utwana tukiri dutonya mu gusabiriza. Abana basabirije bakajya ku ferisari ferisi mu bugomba gutanga. Narabibonye nyine ejo bundi nabajije abana barambwira ati ngiye ni mama wanumye buriya gusabiriza ku muhanda nda ferisa. Na papa. Bano barara bafite n'abana bajya gusabiriza ku muhanda. Hamlo. Yo. Uncle get list man out there. I'm journalist name police all and sango. Ke turabanyamakuru ntabwo turabanyamakuru turaba police. Kabi aadmi ki kasam nahi milti to kabi saboot nahi milta to kabi gold confession nahi manta sir safai chahiye to
is watertight hone chahiye nimba turabasukuru mugi tugomba kugira icyo dukora nabashinzwe umutekano bari kwiga kubarara ibi ni byabaye imbere uko biratwatangiye turaba byose biba icyo mukusanye statement zose mukwisi menasa we mukuturi uni Kevin naruka mubwire abahi jake construction kare ibikorwa bye bigiye kugira kwiherezo katururi mantu mantu do kubita abakozi be do abari gukubita abakozi be sara malkumati wabusi bicuruzwa byanjye wa mujinga kanagare Kevin urabivuga iki Kevin Sherlock Holmes ko bigena uburekera ngo chaka detective watari ajye gukora iperereza ribe n'indo wanyi bi ibintu do karalare ganda oge ibyandi muza n'izindi sho ni boss baramubara kwiba nyina kagutimbura katuri kandi abakubita nabo ni birara self goal mardia rebe mantu mantu bacho lok pata laga re abagabo banje bari kumushaka no mukobwa ari wibyura umugi ndetse ibyo bicuruzwa byo yatwe baraza kwibona ibicuruzwa nuru umugi mwaga banje bari kumushaka turaza kubona ibicuruzwa kimusubiramo kigorigiwe n'uruhara rubi 1 crore log india mein char parafin phook rahe abantu barenga miliyoni 10 mu hindi bakoresha urumugi mazbut hai isoko ry'ibyo byabwengerera kumiye heroin abarenga miliyoni 1 bakoresha za mugo na brown sugar aur government ka aankda iska matlab kam se kam 40 50 na guverinoma irabizi ko abantu barenga miliyoni bakoresha mugo urabizi eh absurd none reba eh itni badi ma isoko ryacu riri hejuru cyane nkeneye izo sample sample izo sample ni nazibona ni gute ndibukomeze ngo nkomere ku isoko tindin ngwa iminsi 3 tindin rock mu minsi 3 abarusi yabasaza gutwara ruya rumugi ziriya sample nacaye ikiruta izo sample zibone naratobdono bayo cyangwa impyiko zawe nizo umufandimwe wawe nzazigurisha ku isoko bano bagabo baranakubaga impyiko zawe bakazigurisha kigorikiwe azi kugira boss uri umuntu w'umugabo akajya kunyuzamo n'inkisha nibwo menye ko kugira boss atari byiza murangiye ngira imana ngira abo boss beza benshi ntago nakorana n'imbeba bisaba kuba uri mu boss mwiza niyo mvu umuntu twakora uje umenye ko uwo muntu ari muzima ubwo umuntu tudakorana nimba dakenye ntagashobotse eh ngiye ngora n'abantu bafite amafaranga harangira trip me gato cyane mu kibiri hehe za heroin ndakubaza ibimugo biri hehe byacu fuka sara hard work mene nanje nakoze turagabana 50 kuri 50 uyu ni mama wa mwana ni byabaye imbere birasanga ushaka gupfa to jante nge kin loge sab nako sumuri kumenyera wibi urumugi turamwe wibye mantu n'umuntu batajya biba katururi ako nino kumbi uni Kevin barubwiye atuye n'umuvandimwe mushaka urumugi ukwibwe ari guhamagara kirumunake efundi ni utaraya cerika titaba kumbe duri kirumunake kiba kiri mu bakobwa n'inzoga hello yo muvandi abanyabiyo bwenge babaho neza urabona ariko wo twara abantu ne mantu yago kubise ni boss alla bakachimaza pulve ni byiza gutekereza utuje ambe lagiwe urtu wabarke garzu wa mukingo uri kwineza nge ndi mu bibazo tuza muvandi barafukana ndi kwinezeza mwana uraho ndi hano acha so ndagira ngo nyumve us waiter ki batti bujhne se pehle mere yuko ra musirivere mufata ngo yumvi akuyiba mukubita ke kubita hasi yumvishe parufe y'umugore ana umugore wabo wabikoze numwe ni ana ana umwe wabo matsusi ngo yumvishe parufe y'umugore mbere yuko mukubita ku mutwe ana umwe w'umusirivere rero bahise bakugarura uyu munsi wa none bari bamenye kare wari wibye ibyo byabwenge wa musore buryo bwo yataga yasanze mu rugo rwe yarabahagize urebe ibyabaye bagusubije inyuma ko tchahiye me preacho uyu arabanza kuramo ibyo afite ni coffee mushaka mushe kunyiba sale kapade dekha mare rebe imyenda yawe pocket mar lagte hain tujhe changure bini akuracheka tura babantu biba wa mujinga bakora mwambura icyuma havuka amagambo menshi hey nagikufi n'icyuma musoke musoke football ndicyo sheya bakira yaje rimwe hey byabaye nabyo tuzi byabaye nabyo tuzi hey uyeri hasi biju kuri telefone ni gabe wo kubikira
yarahamagara thoda problem dufite ikibazo urugo bagiyemo bayobye we dufite ikibazo bayobye bimeze bite uyari hano kumbe abo dusize bari kurwana football nimba bamukubise igiki uyu mugabo ntasanzwe ntavuga amagambo menshi bodyguard umunye Thailand arinjira baratubwiye ngo ni indwanyi ntasanzwe munagira ingo yo telefone duhari nibiki galachudayo mwayobye mufi wanje bucece ntabwo twapfa kuvaho ejo hahise ana yakugurishije kamera ana ni mama wa mwana kuko baguze kamera iyo kamera turayishaka ariko iyo hashize umunsi kugeza ku minsi 15 wishyura 500 kugeza ku 5000 nimba niguriye kamera nzayigurisha murashyira yuko nari nyimaranye iminsi ayo mategeko nayo tuzi niki vugana nawe bakurayo ana mama yumva ka kana kari kumwe na mube babafatiye hamwe kana karamuruma kana karamuruma uyu yarabyumva ko umwana bamumereye nabi ni umwana na mama we girwi rakhne wali girwi hai wagurishije kamera turi kumwe bogari we ibyo by'inyungu ngo ya 500 ngo cyangwa 5000 byibagirwe sibyo mugabo fero umva bashimusa umwana w'inshuti we na mama we nubwo mama we bataziranye cyane abasubiza kamera yabo bari baguse uriya mugore yaraje agurisha kamera hano uyarebamo kamera hasi ntago ariyo bakeneye niho hari hari bya biyobyabwenge za sampo kujya kumwegera bikangamo babonye ibyo bakoreye mu neko reba kurayimona ahita yica ahita yica uyu ntiyanyeganyega kuba warasira umuntu iruhande rwe ntabwo bituma panika guma tuje mugabo ni ikinya nta sara nta kintu kimukanga arabakurikira ajya kureba umwana byifashe bite ni hano twari turi ni hano twatangiriye umusore byirukangana ngo arebe bashimusa umwana nubwo babonye ibiyobyabwenge ariko umwana na mama we babatwaye ni hano twari turi yabakurikiye bimeze bite ese iyi filime yiswe gute nakubwiye ngo iyi filime ninkwereka izina ryayo urahita umenya ko nta mama ye koko nkore neza bandebereho iyi filime ntumenye ukuntu yitwa harahira rimwe uyu mugabo ntabwo tuzi amazina ye bamwita bogari gusa ni umusore mwiza w'ibogari akuriya nyine nanjye mba ndi kugenda nkabona abakobwa kuko ni ibogari ntaribase umuturanyi we n'umukobwa we babashimuse kuri polisi ese yamagara polisi yego abaturanyi bawe babashimuse umva umupolisi serivisi ari guha umuturage ngiye kohereza umwofisiye duha aderese turebe urumva ko abapolisi ari guhamagara ntibinabafasheho we duha aderese wa muginga we kandi nimba ushaka gukina imikino ntugateshe umutwe polisi nyine yumva bano bapolisi nta gahunda bafite pe bano bantu yumvishe nta gahunda bafite dore icyashimuse umwana nicyagambi cyo kubikiri gwe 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 amabanda abiri nkamwe umugabo umwe kumwitaho byabananiye ruka ruka we iyo uza kumubona yarameze nk'umurabyo yihuse cyane ntabwo yigeze anyeganyega ubwo narasaga nyamunini namurashe kabiri ntiyanyeganyega koko umugabo ntabwo bakira warashaka kwica umuntu yirengagije ibyo byago byari bihari nta kintu kimwe atinya ibyo ni byiza cyane uwo musore rero tumukoresha umusore bagiye kumukoresha katururi urakora ibyo tukubwiye musore ejo hari ibintu uzatujyanira umusore batangiye kumukoresha uzakoresha imodoka ifite purake barazimubwira umusore bahise bamutuma nimba ashaka kubona uriya mwana baramutumye barashaka kumukoresha barashaka kumukoresha mu nyungu zabo nk'agatego umusore bahise bamuhamagara bamubwira ati nimba ushaka kongera kubona uriya mwana bamubwira imodoka ari bugenda agafata na purake ahite yerekera bimeze bite umusore nawe nk'umuntu ushaka kubona kari akana kandi kari akana ni inshuti ye ni akana kamubwiye ati ntafite ati sinshobora kukwanga katururi umusore baramukoresheje avayo
dore nguyu. Glove compartment cold. Ifungura aho ngaho kuri ka kabati k'imbere modoka arafungura. Hari bagafunguzo. Zano n'umusore. Bari kumukoresha kugira ngo yongere kubona kari akana na akana kagashutike nubwo atajya kavugisha cyane atajya kiteza ariko nagashutike. Zano haragapfunyika yahasanze. Hari inyubako bari kubaka imbere iri kubakwa na Kennedy. Sibyo? Engineer, genda uyiparike imbere ubaze umuntu witwa Mantu. Uwo mwana na Wumisi. Nura mukumaze gutanga kugapfunyika umwana turamuguha na Wumi. Telefone yishugunya hariya. Aza hano. Katururi. Mugabo yaje hano. Arebe nibiki wa mubwenga twari harimo udupupe twabana twimodoka. Kureba mindani. Harimo yakiriye agapfunyika. No. Yakiriye agapfunyika hano. Bamwita Bogari. Harimo ibiyobyabwenge. Iriya sifu y'ubugari mu nshiri. Bira ni ibiyobyabwenge. Dore wa mupolisi kumba ari hano ni resitora ya polisi. Ibi ni biki anti we niwe warura. Ibi samagwe ntago tujya turya ibintu bitariho inyama wana. Ni inyama ni iki yayirerimo. Ushaka kurya ifi n'inyama wishyura make. Urashaka kurya neza ukene. Ibyo bibaho. Akela yeye ek time na jaha pe corruption. Afai, umupolisi. Ni muri kantine ba polisi. Eh hari abantu bashaka kurya neza bakenenye. Ya jano ya chira telefone. Aba polisi ari telefone bakiriye. Nimba ari ndu bahamagaye sinzi. Musora zahano. Yo. Hey, bagabo bavayo bamusatira arabanza bikakuma mu rukweto ahagiye arabona ibintu atubitoroshye katururi kugira ngo abone umwana yaje hakunino baramufata bamwerekeze bimeze bite do yo. Dobro. Boja. Oya ari kwigikira imi hano. Ni wa mugabo Mantu. Uyu ni ucuruzi ubyo bwenge ne babwiye uriya musore ngaze bahuri. Ah, ubu. Hey! Aye, aye. Darwajo padharo bit. Injira, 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 injira. Abivuga nabi yari kwigura urimi. Pochatsno Picasso. Aravuga iki Rusiya wibuke yagomba gura n'abarusiya bagomba guha sample. Baso. Akela aye. Washi wenyine se. Ahora murusi ufite umutima ukomeye none se murusi yawe reka rusi la pani ritu patan lagta hai patan ko mbona usa nk'umuhinde bite byawe shyira hano shyira hano urwunge abarusi bakunda urwunge umide pasendagi kano kava murusi urasa kugakunda rusia pojaleste eta pojaleste lona lona kumbe mu nzira turi polisi turi polisi mu nzira bimeze bite tuni ye ye kyun nahi pita tu ha tero kya lagta hai isme zeher mat milaya ha pina raja tunwe mo tunwe mo katurari sore ikorano shiru mo jas kya ye ibi ni biki bambwiye ngo nkusanire bino kahan se aaya hai ye biki bijya mbere hey baramufata तुमने वादा किया था व्हाट सेज रणिशे बरी हे क्या बात क्विची सस यू मगनो वसंग आतबीज ने वसंग आतबीज वो कहने चले टेलीफोन ये भी चुरुस कब जाएगा बोलने केविन केविन हे पुलिस पुलिस मुचिरे फुबा आप पुलिस बाजे कुप गेंच मातू मातू एएनसी आप पुलिस बाजे सानो एएनसी तुम मुझे फंसाएगा मुंगांबानी कुंभ मुपांपी या मुंगांबानी ना मैं इतना नरीम फिटी आरोग माइक्रो डील दाकोरे चैनल को नियो इंचेस अम ibyo nako bisongera kuba gwere imutsi ninjye ugiye kujya ninjiza ntabwo nzigera nkubabarira goni kaiga uzamira amasasu mantu wa mujinga we
Mantu Bosa Ragambani Minister MLA ki chatke bhi Obo kuri ikshuro namu ministri nungi wa gutabara Nimbusha kuitabara Ichiruti iruka Iruka Mantu wa mjinga Babu fandi mga bini mantu wa Ragambani Bimeze bite ukunda ngo gukora business yo gukura mabana ingingo bakazigurisha impyiko imyinshi ma urwa gashaye niki niki bamuteza urumuki arukubituyo hey sore barakubita mereze jaketa usha yeboti ensi ko dal dena mumunake hanzu ngo mushukunye polisi baje bimeze bite hey sore arakubitwa sore bamumanuye muri etage gutyo bimeze bite nukwemanutse muri etage Parikana mataje ngari ya nyine babara yubatse bakavuga ati kuko aba bana habica umuntu aramutse amanutse barashyizemo akantu nyine kagira katuri musore naho yaguye manta ari gucika bamugambaniwe n'uyu musore musore bamubwiye ngo manta ni ufite umwana kumbe ni bavandimwe babiri na manta yagambaniwe business barashaka kuyigarurira bimeze bite musore kwitukira hano abona umugabo ari gucika kure y'icyo kubitano Yeah, Bagano, Katuri Bagano, Aita Parikan Brichi Gabu, a police barib Matu, Ashiramo, Aramunag, Aramunag, Bimisibiti, yeah. Tachishin Urebe Surai Tamanuk, hey. Bucheche kome aba pampe ba mantu bandi banyabyabyabwenge bari bakiri hano fire musore injino muto kiri hakunino bimeze bite ahita chow akurikire katuri masasu masasu mu nyubako bimeze bite hey sirikare aba polisi baje hakunino mu nzira agenda kubitana na polisi Mantari kugenda kubitana na polisi musore nawe nyuma yaje masasa meze nabi polisi kubanya byo byabwenge byagambanu yari boss arashaka kwigarura business ye umuntu arakugambanira muri business ye kugira ngo ndayisigarane byose bibaho katuri do fire hey katuri masasa Masasu Yo Nuko byagenze Hey Sore yagonganye n'ikigabo kureba muri butu Kureba muri butu y'imodoka yaratwaye Yarikanze Butu y'imodoka yaratwaye nimba harimo iki yarebye marikanga abapolisi dore ngo baravayo uyu ntago bamuzi nabo musanganye n'abandi banyabiyobyabwenge katururi nya kugera hano nya yarebye mu hano kurebamo indani harimo umurambo wa mama w'umwana harimo umurambo w'umwana nakuwa mama w'umwana bamubaza umubiri wose ingingo z'ingenzi bazikuyemo barazigurisha buri umuntu yari kugenda n'imari hari abantu babarwaye kandi bafite amafaranga avuga ati nicwe n'impyiko narabuze umuntu mu rupyiko agatanga amafaranga yose ashoboka bakakwica bakarugukuramo iyo ni business ikorwa cyane eh muzampa amafaranga kuko ni ingena abwiye mu mafaranga uzi mishinga mba mbona muri filime nakora ninda mukambuza amafaranga bamuzanya uyu musore ninde kon he kahasi aye ntago tuzi uwo ari we ntago tuzaturuka kandi na nahuri na mantu ana Uska on mantu ka kya connection hara uriya mugore wapfuye yitwa nde yitwa ana hara uriya na mantu se sinzi ibice by'ingenzi mu mbire byose byabuze uravuga iki ngo byose byose impyiko iminyijima akantu kose mu birinyegaje imari yose ishobora kugurisha yoska business to ni
देखते हैं कुनाल क्या पता लगाता है। देखा तो तेरे से रिपोर्ट या कुनाल नीली बुत्तुगिरु वाली हुए। तो बाजे गुफ़तोरा मुरुकुर गुआहु मुस्सुरी यबग। ये देखिए सर, ये मुझे फ्लश टैंक में मिला। आधे ग्राम से क्या हुआ? हाँ? बाकी तो दे गए ना? ये नहीं भी रेंज। कबीर अलाव नाम है काले सूट का। पास में रहता है एक पॉन शॉप चलाता है। वो मुस्सुरी कबीर रिगोसे निको ये इतको वो मुस्सुरी इतको कबीर। Polisi rwose irabona nabi iyo byabwenge acuruza we yigurira nyine ibintu bya akabigurisha byakoreshejwe yabiri registerinze iyo company iyo business muri 2008 2009 se pele sensange ariko mbere ya 2009 bisa nkaho nta muntu wari umuse bisa nkaho atabagaho na consibly bad hawuze icyo yakoraga base badoga toro investigation ka murebere hanze yagwa bumenya hano hose umenyura musore ni muntu ki niyo byabirinze nyine aho tugomba kugira bahagire hose देखो इसे मुरे ये के अंदर किनस पड़ गई थी उस हराचारा मरसो मुमिची लग पता है उसे चोबी सुबह नूरी अमुगुरा फूये निम्मो आकाकाना यंगो किबियो जब गए इंजे ये तुको आना उसकी आंखें निकाली तब उसका दिल थरा सुबह नूरी कुबा मुकोए मामा सु उमुत्ती मोउजी तेरा ताकि वो यराचिरी मुसीम बाद में आएगा तू ऐसे साइलेंट हीरो बना रहा ना तो लंबा तुम गिरे चांगु फूंगे उसी में बकोस बुकोनी बुरुंड सर सुबह से कुछ नहीं खाया अफ नौकरी ना चीन उन दार जगह ना मुझे तोन तू कुत्ते मेरे सैंडविचेस पर खाओगे क्या होगा तू कुत्ते इंबुरी बानु बड़ी मुकाज़ा कज़े कार्यो इशिंगी बिरी जो कदाफी नौका मेज हाँ फटे कैमरा इकामुशा बुक ब्रुके निका तुबांजे तुरांजे जाकज़ सिंचा मुआरा ना रारेज निम्फिरे ना हुई चिगोरी चिरिया नो नचो मेरे कुमुबी जिरे गोचा मानु बाप फूये गो तुबांजे तुरी सासु यार रेबी Katururi Do Yatangiye kwibuka kakana Karakana kagashuti ke niko kazaga kakamuganiriza nubwo ntaba adashaka kuganira abantu baramunukira uyu musore abantu baramujabuka Tumare binenz karu Yo Do yibutse umwana mwa kaga karita ngo kaje kamurinda hazajya bari hose bimeze bite sir nyakubaho kira are oha kya baat bazanye ibiryo babanze barye ele sarkari khana gera sha hat khologe nahi to khaunga kaise ni gute narya sama bukaziritse pet bulwata yaar e buduka we fotuka vugana nawe sha atangiye kuvuga खुल के खाओ और फिर खुल के गाओ खोलो मेरे लिए आंसे कुफ़ करके बोलिए मेरी चरफ़ फ़ुक बामुखुए हम अपिंग बानु ना बापूरी सिवाश को कुरी पीड़ित जब मेन्यू रुको रुको भी मज़े बिते हे कुछ ना मुंसवरी मुमराम बोलो ना इला सर लिंक मिल गया Ninya munini yapfuye. Tata. Natekerezaga. Ubwo bira byose byabaga kwa mantu turi kurasana sina hamubonye. Bibazaga hari. Telefone hano hari wayitabye. Ni Kadafi. Hello. Hello. Bite Kada. Kona. Russian translation. Urinde ninje wa musimuzi uraje gusobanura ikirusi gusebura ikirusi ya. Francis ari hehe? Ah muje kyu dat rahe? Kubera kireka abantu bose bandakari. Nakoze iriye kusa. Kumbe rikabaje kureba kuri kamera biri kuri byagenze sabaye na 35 bakoze ikosa ryo kumukura amapingu reka bakore ko byagenze bakimukura ipingu do hey ucheri ukora bini byabaye kuri police wa musoro wa rafu fungiye hey cho yakoreye na mabara fata flash 37 sabaye na 37 yasotse muri police yose kuri headquarters ya police sore headquarters ya polisi do ara bangutse umusore furya ba polisi hey ya furya ba polisi hey kature ibi ni byo bari kureba cyabaye kuri kamera bakoze ikosa ryo kumukura amapi mpingu kubita ba polisi umusore ni muntu ki ngo mbere ya 2009 ntago basi yakoraga icyari muntu ki hey gukubita
hagati y'abantu. 15 seconds. Samuye ni minota 39 masagata. Okay, file. Mu minota ine yacitse yacikanye amadosiye ya mwantu. Tibale hospital. Ndetse abapolisi bose buhiriza mu bitaro ba ANC. Ijosi rya Francis n'amenyo yabikuyemo. Abantu bose bano babaye ba mapengo. Kigoryiwe. Kafi zalim cyiza kabira. Ya uyu musore kabiri ni umusazi. Josh ki file pe raw ya military intelligence lag raha hai. Civilians ki file pe intelligence agency ka code. Amadosiye avuga kuri uyu musore hafi ya yose arimo code. Problem ye batoge. Ese ari igisubizo cy'iki kibazo cy'abagihari. Sir, aapko yaad hai ek bacche ne use threatening email bheja tha. Urebe ku musore wohereje email yaturutse muri Hyderabad. Yakoreshaga izina ryitwa Kabila. Request aayi ki file pe lock hatega IP address. Reka turi muri amadosiye tuyohereze. Or is this CIA FBI? Hot subject. Tubabaze amadosiye ya Kabila ameza turi amusore bamenye ni muntu ki. Katururi. Noherezi uherezi. Bravo Satan. Bino bishora kwibazura musubira ushaka kumenya ni muntu cy'amadosiye amuvugaho ntayo bari kubona. Yari muntu ki ni muntu ki? Ese bulls. Cyoherezi. Tubera tugaruke hano. Sasa yafashwe ni sheri wa Ana Ana yapfuye ni mama wa Kakana. Bino wa mushiri bafatanije kwiba ibyo byabwenge. Nawe yafashwe. Katururi. Nani ko cyane kiya? Nta kintu nakoze. So bad. Cyari igitekerezo cya Ana. Oksaita. Ni wabinkizemo? Please muje cyane. Ndabinkizemo ndeke ngende. Ami ndenzalo. Twebwe abahende. Hope na masa. Tureme ibibazo byinshi. Masa. Cyo ni bibi. Ane kabad. Saiva. Ibyo uri kuvuga bishobora kuba ari ukuri. Uttarakhand. Flood ke baad environment ke. Ukurikira gasopo muri New Delhi. Baad. Yerekeranye na ruswa. Ibyo byabwenge. Tujhe musibat aane wali hai. Tu zahura ni bibazo sibyo? Pehle tu kyon nahi kehta sahi? Kuch utambwiza ukuri. Mama. Ndakubwiza ukuri. Hamu kundana. Twembi babiri gusa. Njyewe na Ana uriya mukobwa wa mugore bishe mama wa Kakana. Do kilo. Ibiro bibiri bya heroin. Chura. Ngabyibye. Nice. Sibyiza cyane. I like na amafaranga menshi ndabikunze. Wansungune. No so musore biti Bogari. Bogari we nago mwari mubiri muri kumwe. Bogari ninde? Bogari. Barabasa ni Bogari nawe. We. Mukira. Ufite agashoka. Ndutagimuga. Ngiye kubara kabiri. Gatatu. Kenimo. Bogari nago muzi. Bogari yaravuga ko atamuzi kandi kuko naga muzi. Kature Mufandimwe atakubita mu mutwe ni Kevin Nyagasan. Uyu wo bari mu mikino afite muvandimwe wahumuye. Hey abantu bari mu kazi. Uyu mureke muze tujye gusangira. Mwana uranganze wakabaye wabanje kumbwira basi bakabo nta mikino bafite. Ushaka kumenya biriya biro by'urumugini? Kumbe dore hakuri no harakana banaze hano. Hey. We. Uto. Aguruka. Kumbe ni Kakana Kanaomi. Wa murambo bamaze kuzinga. Bano bari kurya bamaze kwica abantu no kurya. Hanze ngo ndinje mu ramere bo. Uyu musore bita Bogari cyari kuntera ubwoba ndibaza. Unsko kine bula urushe. Kubera cyatambagaye police kandi twamubeshi. Sari cyo bivuze? Tandukano niri. Apura gwa hamara. Umuji wa gwa bunu nuwacu, umuji muni n'ubukera rugendo mu Buhinde barawuze ejo bundi narindi gupanga kujyayo. Kumbu yo hano. Ya telefone yigeze gutano yaragarutse kuyireba. Kakana dura hano bagashimuse bakakajyana. Karacyambaye ni forume y'ishuri. Bimeze bite? Cishwa. Kakana. Umukecuru bakazani. Yo. Mama kai. Mama ri hehe? Injira. Ja. Injira wa ruzingo. Mwafunguye na Kana DC. Kana. Turano bagafungi. Mwakoyo. Eh. Nunga fungira nyisa cho. Kumbu yuguhindukira siwe mwana wenyine mu gihugu. N'abana benshi bafungiye mu hano. Ora cyafite umuteto wo kuvuga ngo bakingure. Twe byaratujabutse. Katururi. Bacye ubuzima dacara? Nta mubonye oya. Ngo tuni menaga we. Wa musore. Niwe bakiri kubaririza. Hello. Hello. Nta mubonye. Hey.
hari amakuru y'umusore babonye ato umusore amaze kwica mu myaka 30 abantu basaga muri za 70 ndetse bica furnye buri gufuka yica ikindi cyari cyo cyose sasu barakwereka wa musore bamenye babanga ye bamenye ni muntu cyatu n'umwicanyi n'umwicanyi utagira imba babasi do yica buri kimwe kandi gafurnye amagufuka n'umwicanyi watoshwe watoshwe sasu uramubona ariko n'umwicanyi watoshwe hey sasu uramubona ariko ariko akaba akunda igihugu cyane umva amagambo umve wakunda igihugu cye ni special agent ni maneko wa leta y'ubuhinde wa musore burya ni umusirikare ni maneko wa buhinde watoshwe kwica uramubona ariko wakunda igihugu yanagipfira bari kutwereka umusore uramubona ariko amazina ye bamwita Rocky mama we ndasubiza inyuma ntumve amazina ye yitwa Rocky mama we n'uburyo genda murabibona nyine kari Rocky uramubona ariko ngo amazina ye nyakuri bamwita Rocky iyo ari indi bavuga kabiri ntaryo dukeneye ngo kumenya amazina ye bamwita nde ese iyi filime yo bayise gute kugira ngo umenye ko hano hantu hagiye kugurumana reba filime ukuntu bayise ndicecekeye ni sembikirage Rocky Bogart iyi filime turi kureba uri kubona akazina bayise ni iki ni iki nzongere kuvugana n'imbeba do kore neza bandebereho kumbe mantu bamufashe abo yajyaga akoresha kubita bamufashe kuri ibintu mwamwigira nuko batari abafata do fayo mantu mantu घंटेगा मां वाची नींदारो वे मां तू तुम क्या बोला तू बराम की ये तीन दिन में हीरोइन का सैंपल लेकर आऊं कौन सा आसाने सैंपल सा हीरोइन ही मुमिस तू किन चारों की को भी तीसु जागुरी शिंची को जा जाचु को कुई सोकु अरे लेकिन कितनी बेचने का धन है को बिजनेस यो को गुरी शिंची इंगो सब आनो निजू ये कोरसी वो तो तू मेरे सारे केवे बस बिजनेस जान जैसे करो रे नमो फ्रंगे उसे अत्वारे शराब का पॉलिफिनल मॉल का दागुआ ना ना फॉर्मिले ये बांगा गोरे शासारी केरी गोरा फाइन करेंगे ushobora kuba twabivanga rero n'uri umugi tugakora inzoga irenze sare turekle we twara amafaranga yose kure y'icyuma amafaranga n'imibare uzdin bitu ko ti matski bat ubwo heruka kunyigisha imibare kumbwira ibintu byerekeranye n'imibare desh medas lakse barambwiye ngo abantu barenga miliyoni bakoresha marijuana n'ibindi biyo byabwenge kakra abaye tumwe ka reka rero ngire icyo ngubwira इस देश में हर रोज 100 से 150 लोग गायब होते हैं abantu 500 ku munsi muri iki gihugu cyacu baburirwa irengero mere hat lagda na ariko 10 muri abo 500 ni cyo wabishe ubwo ku kwezi nica abantu 300 ku mwaka nica abantu 300 bisobanuye impyiki 270 uto doso asikaro aya mafaranga hwanye na mili na tiriyari 28 abari bice by'ingingo zose bayakwima abantu byose bihuye nayo mafaranga imibare nuko abagabo bayibara niyo wangu bitaga ngo kefe kora ibi kefe kora ibi kubita mu ruhara rwanjye sha wa mukinga we iki warata muri touch screen yanjye ukubitamo patay na to short circuit niyo wangu bitaga rero urushyi mu ruhara byateza gasirikwi mu bwongo yini karta avugana uyu mugabo nkubita urushyi mu ruhara wabona hagaza amafaranga menshi ngiye kugukuramo impyiko zawe ni market zigurishe ku isoko ry'umurimo ntanyumva yake usuka pawa ntibyari dore ake mukarunga gukuremo n'amaso nayo nyakurishe ku isoko amaso niyo barayagura weho nkugumisha uri muzima maze nzakubwira amafaranga y'ibintu byawe byose nagukuyemo nkagurisha noneho turebe hagati yanjye nawe kisuka mathematics nindi uzi imibare kurusha undi sibyo bantu bantu wa kinyenda ndaro wahita mubaga ijosi mugabo ni umugome this is kabir alawa uyu ni kabir ari wati file se ame abita kafe information nana amadosiye amuvugaho musuri ya jean araho yayisaza ku kanya kwa eric tek ya telefone babagizi bane bari bamuhaye ngo bari yaza kuvuganiraho nabo
मिलिट्री इंटेलिजेंस से uyu mugabo yari maneye ku rwose 2000 se lekar 2000 bera mu 2026 yakoze operation kandi zigenda neza igihugu cyamutumye hagati ya 2023 na 2028 yagiye mu myitozo idasanzwe bamuhaye imidari myinshi rwose mu gisirikare bavuga kadasanzwe thank you boy abe bola अरे सूतर नहीं दे पा रहा ये यार फुसे को नागरिक ईश्वरे इन्हों को कुंगुसा नहीं किडनैप ये मुस्लिम मुझे तो ज़माने हाय नूगुत कुईका कुफुना गुरा कुईचा उरी शुरंगा है उयों नेंदो निरी टेलीफोन मिस्टेक हुई है तुम वीबेश लोन देते हैं फोन क्या तू तांगे गुसा नहीं नागुत पुलिश मत टेलीफोन निम्बोश ये टेलीफोन है वो नया कापा की ने दो का काने चेरी के टेक चेरी के टेक करी गुआ कना कतरी वागुरी शिशे टेलीफोन देखने गए एक दो ब्लू कैस शॉक से बेहोश हो आ तुमको मिनिस्ट्री ऑफ शेड वुशिंस को मुत्ते करो मुझे गवना गुई मुस्लिम करो मुझे तोश गए मुने वे जिसे मुबगोबा फिर तू मुस्लिम करे नी मशीनी मुआ Musore na sanskui, bisebiti. Hey, bisebiti. Yakuba gabo, na bangu, gutse, funa, kuyika, to, no musore. Hey, shaku menya, telefoni, deposano, y telefoni, yandi, chuma, hafi mutkweri ketek. Arabangu tse. Sorry. फोन का ही बार इंजनी चुरी जमा टेलीफोन है नौकरी 15-20 मोबाइल लेके जाता ही गुस्सी में गवाह जैसा कहें चिरगो सका गुरा टेलीफोन है या काम करो कानून गवारी मुरी क्लब निक्षोंजी चु ऑफिशियल रिकॉर्ड्स के हिसाब से दो नौकरी शर्पोर जापोरिसी हॉस्पिटलाइज्ड गवाह में गवां को बिरुद्ध मनाने Siyo munu nu munu, raba tanje kiba zaubuko nimbari nu munu Hello Hello Boss, online shopping nini hoti, yaha ana padega Abhi kya hai na, ye gym or health food se nahi zindagi nini misti Haraba tanje guamagara, rasha kumenjiri ya telefone ni yabandi Nabashi kushimu tumgana murugu Womgana ramucheni Mene wo admika Jee kwaru ahanu musura hereri Wapus kardo ko? Ni makubu gira urande kura uranyishuna nijende Bata do kama Uwe mkira hari Pata dunga Bicho birorosi Uwe darwazi se aya Ura ofi Do Mere ati ko Nyinche ya menibino Bicho ose hamuze katunga nyiche Ubusi ya nyicha Yanya taka nyiche uma Ni wa mujinga Bicho namke kisi organ trader ke bach gaya Or dono phones ki location Umba hana herere Ari mu Ujui wana bicha haba arabu Ahanu njine hadat kuika Haba hindi haba nyama hanga रेल बहुत पड़ती है। अरे कमिश्नर जो पुलिस वाले कबात कानो आनु। कभी एनसी। इम्मी ने मेरा पुलिस वोंडी एनसी चिनी चाके फिन। तू बस ये डर ले। I don't know what you said or how that I came here. बॉस। क्या यार? बॉस। मुच्छिरे याज। हाँ, बोलो तो। आ रहे। सर। दो। दियोन। साला बात। Suri yinjiye mu kabari ndagira ngo ukurikire filime kuri kubira icyuya attention amamvu mwana tuza umbe yazanye nuje kureba amenya batwaye umwana bari he बाथरूम में कोई है सब हरोम गांसने ये कौन नींदे दस्त नींद छुट्टी नींद छुट्टी ये छुट्टी कौन है नींदे वे Hey, wari ugiye kureba yagarutse aricyo uyahita cisheni musore yaje ntajya avuga bose dore nuriye urani ujye uza kugura amatelefoni aramwishyura cyo
rido hanze hahiye abasinda bari gusinda urwungero meze neza bari kurunwa ndakubaza bwa rimwe do gutera do icyuma aramubaga arakazinga shyiramo icyuma umugabo nta mikino afite nawe umari hehe ikakana nawe umari hehe Karira antari hehe ni wa mugore sasu bimeze bite niwe yaparitse hano dore umwicanyi sasu hano sasu sasu mu matuwarete masasu aramushirana kureba hano sasu hey kome to to barakigira buretse kagabo kamburi bunda bimeze bite hey yagasore to kagabo nako ni kabi cyane bafite bose uburyo kiba bangutsemo hano to kanye Thailand karatwika bagwaro bari kurwanira muri wese to katuri kure y'icyuma gutera to biranga mugabo kambura icyuma aragatera nako karakimwa mbura bose ni babi cyane bafite umwitozo ibi bintu nakubyuka mu gitondo ngo ubikore ni umwitozo kambura icyuma karanga mukeri kanye utayirandika mwisirikaho buritse punch hey nimwe kagabo kagwa mu rwi herero kegekaho kurayo imbona kararasa mugabo yabuze mbonyeze do sura arakurikira hey kurikira imodoka bigabo byagiye afite agashoka ari kuva amaraso kejo ni kuri kaka modoka karamubona urabizi umugabo ufite agashoka sasu bimeze bite musitori yarashwe ari kuva amaraso Gwichi arakupka. Arakupka. Katurori. तुम्हारी वो ईमेल वाली घटिया हरकत बहुत महंगी। मैं निपजो मैं आंखों से भी राजा को दुख को आरा बिजीन चुपे। क्या वो खान लिया आपने सारे? हरवा शाह कुरी नो। ना आदमी मिला ना ड्रग्स। कुंभ मुस्तुरी आज जानो मुरी फार्मेसी। तंजरा कुर गुआना शाह की मिट्टी। बामुराशी। मुझे मुस्तुरी इमिनी तो सुया हावी ना गिसांस ese byamugendekeye bite musore ese yatse imodoka aza hakunino ndagira ngo ukurikire umusore yageze hano witaba telefone ifoto ya kakana sasa karomati uyu mwana yabikuje ibihumbi cumi na bitanu kuri konti y'umuhungu wakundanaga na mama we umva yankubise hano ahantu hose ubona n'uburyo yateragamo icyuma uriya musore kumva umusore ari hano ari guhiga uriya mwana batwaye umwana bari hehe bimeze bite sasa yaje hano kuri flash afite hari inzu yabonye iri ahantu umusore hari inzu yabonye ni kuri ya flash ikizu kiri ahantu arabanza yishyiraho igipfuko mu kanya hari ahamagaye nyakubwa babwire ko ndengana babwira abapolisi bamfashe niba wundi wagiye kumurangira buretse kuraho korona arabanza kabiri banyita diripu sango kare uzambona vuba ngiye kugufunga mbwira
uri gushaka akana gato ka Nomi sibyo ni muzima dufite amashusho yafashwe na kamera yabikuje amafaranga amubwira ahantu yabikuje nimushaka kumubona rero Kevin na Luke Pereira baramatirije ngo ngire urumugi nshiramantu bankurishije nk'agatego bantera ubwoba kubera ibwica Nomi na mama we ariko bishe mama wa Nomi ni icunzi ahita kupa polisi ibyo birabaye amakuru mbahaye Erwin adundosko bagashan maro urabizi dushaka umugi wose yego kiga yego yego hari abantu bakora akazi nyine ubona bafite n'ubunebwe badashaka gukora kumbe tuvuye ariya musore yaje hano ingo bible of life cha kumbe hariya hari akana basezeye yahabi bible of life basezera kana kida yomi deka iske jese behave karega to apne mama papa nimwitwara neza namwe tuzaba rikora musubire kuri ababyeyi banyu nutwana kana kagize gutya kuri cya kigabo cy'icicanye buri abana n'abana beza n'umutima mwiza ubuhari kana kaza gupfuka ikigabo banungi ese nangire nitwara neza nkuri ya mwana muzanyemerera nge kureba mama wanje nakana tukwemerera kumbe musuri yaje hano hantu bagurisha ibikinisho by'abana hari ubabonye baramutweretse अरे काय को मार रहा है सर कुछ मोंगो भी तरुण बाप फंसी हुई है उसे इंद्र टेंबर से बियर चप के इंजी क्या इसमें नीचे चिरिम क्या उसमें देख रहा हूँ ना नाचिनु चिरिम नाचिनु चिरिम ये गोने उसे इंद्र से इंगुर चुबियर चप के इंजी कुरीबा वाप देखो मामा गोवा की पुलिस तूने जब गावों ने कुल पुलिस फटा पुलिस बादो harimo ibiyobyabwenge harimo kokayine abagabo batwara ibiyobyabwenge mu nta polisi wapfa gukeka hariya hantu jya mu modoka wa mugingo ye cyatu gukubituri na muzima abagabo baba bari mu gaje kwirirwamo bafungurira muzingo ni bazima du umva nta kintu bizo nyakubo icyo ni toni byerekeye n'ibiyobyabwenge umwana wigeze umubona kakana gato ye mungi bani hogi umwana ni mungi mungi matlab mungi bisobanuye inyoni umve mal beshte inse abana bajya kwiba bakera rugendo bakatuzanira bakaferisa imwe na rimwe bagurisha ibyo bya bwenge kumbu yakurikiranye yakurikiye umwana akazi kabo bana kabakoroshye cyane toy shop se car bafata ibikinisho by'imodoka aho babigurisha ibyo bikinisho biri mu ibyo bya bwenge abo bana rero bagenda bazengurutse ibikinisho nta mupolisi watekereza ko ibikinisho by'umwana birimo ibyo bya bwenge abana ni abantu byoroshye gukoresha niwe bita ku kazi ibyo bikinisho bijyana muri ya zone bakiniramo ibirimo ibikinisho byinshi abapolisi ntabwo bajya bapfa kujya gusaka aho hantu ngo ahantu abana bakinishiriza ibintu ngo hari ibiyobyabwenge nibwo haza undi mwana nanone gutwara kandi gapfunyika karimo urumogi ako gapfunyika bagaha undi mwana akagatwara wa mwana dore niwe wagatwaye kakana dore ngaka drugs ka packet pahunchta hai tisri jagah ako gapfunyika bakazana ku muntu wa gatatu drugs ke badle bag mein purani joote umuntu wa gatatu abahe inkweto ni un joote mein client ke credit card ziriho credit card z'abakiriya no makarita ya banki ni borodi ikongera bakazinyuza ku muryango w'inyuma hamwe bakinira abarimo makarita ya banki wahapele bacche ke haath mein credit izo credit card nanone baziha umwana wazanye ibyo byabwenge akongera akazicanaho katururi umwana kumbe police uyabona police ayita yirigofero ita yitsimba ahisha umutwe afite umutwe utajya mu casque barawuze yaje kwicara hano trusti me tisra bacha wo bagu uyu mwana aragenda akicara anagahura n'undi mwana ugomba kuhita utwara za ATM ATM cards akazitwara akinjira hano mu byuma bya banki bimwe bitanga amafaranga harya nta banki namamariza maze kuraburiza kazano bakabikuza amafaranga y'abakiriya bahawe ibiyobyabwenge nta kimenyetso kiba gihari cy'uko aya mafaranga yabikujwe wapi ndetse ibibazo byo kubura amakarita ya banki ni ibintu bisanzwe polisi nta kintu yakeka
Sir, alag alag police stations. Ndetse abo bana kenshi bananyura hafi ya polisi. Ariko polisi ntabwo yakiye ku mwana muto none uri no kwinyurira imbere ya polisi. Umusore ari mu nzira agenda baramubona. Baramubona. Uriya ni wowe, uriya ni wowe bari kumuhiga. Ushobundi yakubise abapolisi buzuye dikota bose ari manukira. Hey, abagabo baba baratojwe mu nceri. Bise bite. Sora komeza imbere. Yakurikiwe. Kirana giye kubona bona rimodoka iza igatwara umwana wa mwana umaze kubikuza amafaranga rimodoka iza kamutwara abarara baba barateguye system y'ukuntu bagomba gukiramo no kubona amafaranga erega nago yabyoroshye ubuzima do do sore yakurikiwe hey warashaka kubona umwana hey gabo camwitirisha ari yize azi ko umwana ari ushora kuba yamubona utegereza ngo polisi zaje kumuza nanga iki byo naga byumva byo byarabaye tuvuye aratugaruke hano muri iryo juru do muri iryo juru akunino haraho yaje do Injiran. Ya. Injiran. Do. Katuri. Do. Injiran abana bakoreshwa imirimo yo gutunganya ibiyobyabwenge barabatoje. Bakoresha abana. Abana batuni batunganya ibintu by'ibiyobyabwenge abagabo bakajya gucuruza. Abagabo ikiro bari kwemo ni ibintu by'imitima na santima. Hey! Ubya aribye arumirwa. Ubwana buto. Kumbe yararibye zingo ni kakana ntagariko. Gusa n'utundi twa ibigabo biri gukina game. Ibintu abana bakabaye ari bo bari gukora byo gukina game. Abana bagira gutya kubera guhumeka n'ibiyobyabwenge byinshi bakikubita hasi. Kandi umuntu ukora mu biyobyabwenge gutya ni nawe uri kunywa byinshi kurusha ubinywa. Weruzingo byuka sha byuka utunganya umugira ibyo muntu bigabo na mutima bigira. Iki cyana kiri kwigirishwa mu mukangure. Arakibuka. Usubire mu kazi. Ibyo arabibonye. Abana bagira gutyo bakikubita hasi bakagwa ibihumure. Kubera kubera swingi nyinshi. Yo. Komeza imbere. Komeza ibiti. Kugera hano abona hari n'aba babazwa abona amaraso abantu bagubuke bakuramo n'ingingo bagukuramo amaso bakayagurisha ari abantu babakeneye amaso kuri bantu yabonye umurambo wa mante bamukuyemo amaso nyagasani n'ibindi bice by'ingenzi by'umubiri bikenewe kuri bantu abona hari akana nako bakuyemo ibice by'umubiri kandi gafite twatuntu ku maboko menyeri kakana niko kakundaga kwisiga utuntu kavuga ati ngenza ashinga iduka na kagasarode kwa fire kita ku nzara z'abantu turabana turabana hano to umba abana iyo bamaze kwigira nabi bazana n'ibintu by'ibishinge bakabakubita ibimogi kigiye gutera umwana urumogi arakibona umwana mutigire amaraso atagutarukira yi sasu ku mutwe hey uyu mugabo najya avuga yabaye ipupu yabonye byinshi bituma atemerewe kuvuga buri umuntu uvuga batarabona bimeze bite vayo gutyo bimeze bite vayo ku kigurya yeah. Ninari ninari n'uburyo agenda murabibona tu ninari kubita ikigoryi hasi kure shabana batuye umugabo gakunda igihugu n'umusirikare twarabibonye yaratoshwe kura amenyo kubita inyundo nyundo nyundo iriya ni kinubi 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 zirango bizitera kanseri
wibagiwe kizonano kiba cyambaye masque kirinda ibiyobyabwenge abana nta na masque kibaho aragikandagira do gisaza imigeri Allo? Allo? Naomi mumuzane hano mu isaha imwe ninde tuvugana. Amurasa imisumari. Yitwiswe yawasi. Icyo shwiri ryanjye. Bye bye. Hano ubwo uzishwiri cy'umuvandimwe wawe. Hagati ku meza gukira. Rugira ikintu mutwara. Amurasa imisumari. Imisumari. Ahitana mukupa. Eh! Abasa, muvandimwe yafashwe. Katururi. Muvandimwe yafashwe. Do. Sora zano meza arayitunganya gufatira hano ikiro cy'urumugi agihuza na gatara hano bwa butara umwe bujye mu peteroli kikubita hasi kakaka aha nimba barabwitaga ngo iki tukabisoja wabitekerejeho wigeze utekereza ku bugingo bw'abana mukoresha wese wigeze utekereza ko abantu tubaha ubuzima bwiza kurushaho hari abantu twica tukabakuramo ingingo zijya gutabara ubuzima bw'abandi bantu barwaye urumva tuba turi gutabara n'ubutabazi bw'ibanze tuba turi gukora ikintu cya nyacyo icyo kintu ntabwo ari icya nyacyo mva ibigoryo ariko nta nubwo bibara nk'aho byica abantu ati ubuzima arangije urumugera rwagano uko rushiramo usaba imbabazi bari abantu mbere y'uko upfa bivuze ngo arangije akatagaze katagaze gaze igiye kuzura hano rwari umugeri rushirira hasi nirwo rwari rufashe ririya tara rya rijyamo peteroli niryo bita gatado ndakeka riri kubita hasi ahiririmo dore gaze mu nzu dore gaze mu nzu dore gaze mu nzu umupolisi hano ari guhamagarwa nawe dore gaze dore gaze kuki utavuga katurore do tara ryikubise hasi mu nzu yuzuyemo gaze haraturika fande yabyumvaga kuri telefoni yabyumvaga kwezi ntiyaga ntimugire ikibazo karyane gatari murasubira mu rugo yamagaye abashinzwe umutekano Mere mama kahai Mama rihe kumbe dore kakana hantu kari Mama wari kumwe n'Imana Yeah, is ambulance Mama wari twamwohereje mu ijuru tubinyujije muri ambulance Hano niho bakubagira bakagukuramo ingingo Ntabwo ushaka kubona mama wawe mu ijuru Mwana menye bagiye kumubaga Ngo amaso ye bakeneye kuyamukuramo Impyiko ze ziba zicyoroshye Abapolisi bidatinze bageze ahantu hari babana baje kubafata Babatabare Polisi kizimya moto umusore yatabaye ahantu twahabonye do umwana bagiye kumubaga amaso umwana baje ku maso ye abagabo bakubona ugenda bakavuga atari amaso biyamwivugisha ngo ufite amaso meza ayo maso araba yabaramo amafaranga atari amaso ku isoko yaba ahagaze angahe atari muntu ko mbona ameze neza mu mubiri akuriya mba ndi fiti muba mubibona ntanda ntaki agasore gashima imana n'abantu ngende umusore ushima imana n'abantu bake hari taye zabuze nizo mba mfite iyi taye yanjye ku isoko ry'umurimo z'umufunga ihagaze umusore yaje hano ako taye ntakivuze taye se ni ibikere n'abantu mbona bafite taye ariko mu mutwe ukabona nta kintu kirimo twigarukire ku kintu kiri mu mutwe icyo nacyo nagifite kiri mu mutwe hari n'ikiri ku mutima noneho si ibyo gusa hari n'icyo imana yamvuzeho nta jinga bajya babeshya abantu ngwe ntukagire ubwoba ngo hari icyo imana yakuvuze yakivugiye he se yakibwiye nde ntimubere gukora ibintu byiza wicare gusa ngo ngiye ngo nicaye ku isezerano twe twicaye ku mirimo yacu myiza nta by'amasezerano twicayeho by'amasezerano se ni ibiki hano galactica yateri buriya mwana mufite nyiye sana uzwi ni yambarne ku buryo witeguye no kumupfira he barara baribaza love that neighbor ko itana seriously ne ubano nkuri uri seriye ntabwo bari mwiza
kigabo kivayo cha Kevin ake amaso yituringaya mugabo yarababaye gatana uko nakubwiye baba pesa milta amafaranga y'uyu mwana arimo amafaranga menshi wabibonye urashaka kuyareba yo umugabo yagizemo nubwoba kakana gato ibigabo byamaze kugakura amaso kare abagabo nta mutima bagira amaso bayashyize no mu gacupa karimo ibintu by'amazi kugira ngo bayasigasire nyine ni ibigabo byaragiye bikangaje abaganga bazi gukuramo amaso impyiko iki umusore yagize ubwoba abagabo nta mitima bafite nta mikino umwana yarwanye ashaka gutabara akana gato bagakuyemo amaso fungura ako kana amaso y'uwo mwana na yabashe kureba icyumba turimo nyagasani abagabo nta mitima bagira ayo maso shawuzipura zirimo bano bagabo babara babajwe mu nceri umugabo yagize arike kubera umujinya aranatitira bura n'icyo avuga yafashe ikote yorosa amaso y'uyu mwana atanabona ibigiye kubera hano ntagira ngo ukurikire filime arabareba n'amarira mu maso mwese ndabakuramo ingingo z'imibiri yanyu ku buryo nta n'urukingo muri busigarana umuntu yanagurisha ngo avuge ngo umufite agaciro sasu bimeze bite sasu mukaguru ku mutwe hose icyarimwe tera do sore mfite uburyo ki bangutsemo katurori arabangutse arabangutse icyo ni cya papi cyari kituvangiye Valens Ndahiro katwekomereza filime yacu bimeze biti sasu sasu faya usore bamushyiramo do mukora sore nije ariko ntagari mekanike arabangutse mushinya mushinya yita waga mushinya do bagabo do cyuma waga no mushinya bagingamwe bintu do byuma mujyo hari mama we harayiye ayiye koko jyewe gakano piwa kawe mugabo ngiye ku bagabo shwanyaguza byuma cyuma mujinya mfite bisha umwana izi ni bizinesi mbi bana b'igihugu muri kubangiza bana b'igihugu muri kubangiza mushishu nyondo biranga squata cyuma mu rwagashya hariya niko bahita barabishe mu minota mike cyane umusa nta rukundo mbafiti mukata n'ingoto jya umenya gupfa utanduranije nta rukundo wagirira abantu nk'aba abishe umwana bose yashyize hasi n'ababari hafi n'inshuti zabo za hafi n'imiryango genge yose ngo gengo icyane njya numva kivugisha utwo tugamba ngo ni kaboy abatarapfa rero umugabo yaje hano amaso umwana bayamukuyemo nawe undebere abagabo nta mitima bagira kugera hano amaso y'umwana dore ngo barayarasa amaso y'umwana dore ngo barayarasa urakibona ariko wa mupodigadi wo muri Tayilandi aka kagabo kaje n'indwanyi yaje gupakira utwangushye yaje gupakira urebe pakira hano diyama amafaranga do katururi kura y'icyuma twimurike kagabo kavuye kuri timba yako y'amavuta kayiguze kwa zayitsevu zayiswingi katururi uyu nawe kura y'icyuma hayere rimwe karamubaga karabangutse kuko vuga uyu musore karabangutse
usangira n'udakoramo bimeze bite hey kora y'icyuma fayo nkwereke fayo do bara kiki baga wapi squat arakogosha arakogosha do hey icyuma do biranga do arakadoma baradoma na bose ni babi icyuma n'inkweto bigwa hakurya hari abakubiswe inkweto zibavamo hari abakiri gusamba hari abakiri gusamba bimeze bite aha mugabo yarakaye bose yabanze yarakaye kagabo ni indwanyi bimeze bite urebe to tera squat to blitz to arabaga arabaga kamushyiramo debiri do buretse hey kagabo urebe witonze kagabo yagashyizemo do umusa saza niso karagisa karamusama karamutera kagabo ni kabi cyane bimeze bite do urebe umusa urabizi yikuramo icyuma n'iryinyo ahita agakata ingoto byose ni imibare yikujemo icyuma ingoto ahita akabaga umugabo ni umwihano mana uranyibyaho byose ni imibare byose ni imibare umutwe uba ugikora neza nta biyobyabwenge birajyamo bimeze bite ibyo birabaye do sasu hey mugabo atarajya kuri sasu subiza imodoka inyuma arebe ko yaca ishene kivuye ngo kimugonge faya sasu ku mapine sasu katururi arapima neza yitonze sasu urindi imodoka irakazinga gapari kuko amavuta arameneka yo Aro ni kuri polisi hari umuntu ushaka kunyica yahamagaye kuri polisi hari umuntu ushaka kunyica uwo mugizi wa nabi kandi icyo gize adresse nazibagiwe mwe mukuru telefone yanjye mu nyano berereye araje agiye kunyica uyu we nta muntu atinya polisi iraje reka nigendere banza unyumve polisi igiye kuza kura y'imbunda sasu bijyanga kwinjira ye twaraguze twarahebye yibutse ko yahebye amafaranga ye menshi hey twaguze imodoka za antibari ntago isasu ryinjiramo rasasu urebe ko ryinjira shaka undi asa abibarega rasasu barega nanjye inshuti izi ni za modoka amasasu atinjiramo hey abagabo baba bariteganyije kuvuga ati njye noneho nta n'ikintu kizamungabanyiriza mu muduga wanjye urebe uyaza hano imbere y'ikirahure cye nta kintu wakora polisi igiye kuza mite ntabarwa ikurangirireho kagabo arakareba agatunga imbunda yitonze urakora ibiki gatunga imbunda ibyo ntacyo bimaze agatunga imbunda urakora ibiki imbunda apimira ahantu hamwe araharasa irya kabiri biriho rifata irya gatatu irya kane irya gatanu do ahantu hamwe yaraharashe ikirahure kiragenda kiroroha imbunda ibona umwenge icamo hey buriya nta kintu kitameneka ntibazakubeshye kagabo arakareba faya ku mutima hey ngo uri mu modoka ya antibare ngo iki ni iki hey nta hantu urupfu rutagusanga kagabo yagashyizemo kisha umwana muto yari umwana w'inshuti ye n'umwana amubwiye ati nanga mama wanjye n'abantu bose kukubanya nga atari kweho nkwanze nta kintu ku isi naba nsigaranye cyo gukunda niyo magambo akana kamubwiye kari agapampike karyaga boro kakibuka kariwe wakagurira gusa umugabo asa nk'uwanze ubuzima kuva umugore we yakundaga n'umwana bacishene ndetse n'agashuti yari abonye nakubakishe umugabo yicaye hano
yumva ubuzima n'ubundi ntacyo bumaze. Isi iriho abantu babiri h'imibabaro katorore. Buriya isi ni mbi, nubona umeze neza ntukagire ngo niko bizahura. Ejo uba ugomba gukubitana n'ibishida nabyo bigashira, ariko ukongera ugahura n'ibihe byiza. Yarebye ikigabo kumbe ntabwo kirapfa. Uri gutabaza abona esansi iri kuva mu modoka, reka ntwike. Aragitwika. Cyari kibonye uwo gitakira. Cyari kibonye uwo gitakira. Umugabo nawe yabonye isi n'ubundi ari iy'abantu babi. Ubona ni akeza kanyu. Ibaze nk'abantu nzanira filime nziza nk'iyi, ariko nababwira ati mobile money yanjye basi ishyiraho n'iki n'iki turebe ko hashya. Ntimushyireho iyi si koko. Ariko yibuka umugore wapfuye. Uriya mugore sha akibuka na kakana. Kana yagakundaga, nako karamukundaga. Reka nanjye nipfire, ariko yibuka ka kana akongera kwibuka. Kikwereka ko abana ari babi. Ibaze ikamyo yaje ikagonga umugore watwite n'umwana babishaka. Akiri aho Yesu Kristo yarabye gutya imbere, burya we ntago ziva mu cyungo. Ubonye ka kana, akana yarazi ko kapfuye kagapampe ke. Yararebye kumbe dore ngaka karahari, umwana aracyari muzima. Umwana ni muzima, yaragiye kwiyobora yarakaribye, abona akana karacyari kazima. Imbunda ahita anayihisha. Umwana atambona n'imbunda akagira ngo ndibandi, kandi ari byo. Atambona n'imbunda akagira ngo ndumurara, kandi nibyo. Yahisha imbunda akana katanayibona. Muri ibintu by'abantu bakuru bikanganye bibi, ntimukabyereka abana. Akana kamuguyemo. Umupa umupampe kaje kumuririra, karavuze ati niwe muntu wenyine ubu nkunda ku isi. Uyu nawe yarishimye, yarishimye arazi ko umwana yapfuye, nawe ubwe yari agiye kwiyica. Katururi Akonal, yes sir. Tum bhi jake dekho. Akonal, kitni bodies hai, kya kya rakhi. Mujende mure mindani nimba na hindi mirambiri mo nichi nichi. Urabazi nyina aba polisi bo mu Buhinde baza birangiye. Kikikasi ndikali. Uyu muganga ko na maso afite. Kumbe wa muganga ubwo yajyaga gukuramo akana amaso, kabakwereka uko byagenze. Kaka bodyguard ko muri Thailand kahise kica umuganga ubwo bari wegakuramo amaso, kubera uyu mwana abantu bose bamwikundiraga. Na kaka bodyguard ko muri Thailand karamufashije. Hafi ya bose bapfuye, abandi bari bujyanwe kwa muganga. Sawa, yabishe bose ubwo. Umwana mushyira imodoka yanjye, umusore bamufashe ko yishe abantu benshi. Shawo abapolisi bageze barumirwa, yishe abagizi ba nabi b'igihugu cyose. Ninye ubu nta mugizi wa nabi usigaye hano, yajyanye n'akana. Gusa abapolisi barabona ko byose yabikoze agira ngo atabara aka kana. Ofisiye afande, gira akantu ka nyuma ngo usaba se ko mbizi muri bumfunge tubaze. Barakwereka hano hari umusaza wifitiye akaduka ke n'iki n'iki. Nzacuruza mpaka abanzi baganye. Ni muze nzacuru aga supermarket ke ni kuri baho, ni alimentation yo mu gatsata yitwa baho nyine. Ubusanga ariho hantu icyamamara impahira. Umusaza kumbe nyiri ya alimentation, dore nguyu. Yaje guhahira umwana utuntu muri ya alimentation yitwa baho. Yaguriye umwana wa munsi ubwo wari uri kumwe na polisi. Umbabarire, narakwihakanye. Cyagiye bavuga ngo nakajura, yarakihakanye. Gusa ubu ngubu polisi yose ziko tuziranye. Ese buryo ushuzi no guseka? Ni ubwa mbere akana kamubonye aseka. Bogari we usi no guseka? Bivumbuye uyu munsi kuzi guseka. Uyu mugabo ni ubwa mbere asetse, ubundi ntajya aseka.
kuki utahamagarira sakugi giye kumara igihe nari polisi bigomba kumufunga uzantegereza ariko byibura buri abagabanye igihano kuko bavuga ati nabagizi banabi yarari kurwanya bahemukiraga abana ati se wa mwana we basi wanyambira basi bwa nyuma nyambira nakana umugabo ngagiye kumara igihe adahari giye kuba giye nuko babeshya bose ngo yahe ngo narindi Dubai niho maze igihe nkorera kumbe yarari imageragere hari umukobwa wambwiye ngo nikajya abeshya abantu kwereka akana karamuyambiriye umusore ubwo bagomba kuba agiye kubikwaho gato nk'umuntu wagerageje kwihanira kandi hari inzego zibishinzwe ariko ubwo igihano nyine nabo bahuhamo akana karamuyambiriye ibyishimo bivanze n'agahinda gusa iwe gereza ntakimutwaye n'ubundi abayeho nk'uri muri gereza umuntu usubaye atareba agasobanuye abarutwa n'uri gereza gereza aho bariba n'agasobanuye nagiye Madrid nsanga barakariba ngiye iwawa nsanga bariba agasobanuye n'iki n'iki akana twasize kamuyambira umusore niwe bajye kumufunga agafilime bakitaga Rocky wibogari reka nze ariko mbasigiremo akantu mwe mwitu